Muraho neza nshuti zanjye ba mama nkunda mwese mwemeye gukurikira ino video uyu munsi, namwe ba papa ntabwo tubibagiwe. Uyu munsi rero n'abatindiye tugiye kureba ku mazina meza, amazina afite ibisobanuro byiza wakwita umwana w'umukobwa. Ubushize twarebye ku bahungu, ubu rero ku bakobwa ntabwo ndi buzanemo ikinyarwanda kuko ikinyarwanda bijyana n'amarangamutima yawe. Ay'indimi z'amahanga rero hari igihe ukunda izina ariko bikaba byiza iyo uryise umwana uzi ibisobanuro byabyo. Izina rya mbere ni Abigayili. Abigayili ni izina ushaka kumva ko ari izina rya kera cyangwa ritavugitse neza, ariko Abigayili bisobanura father's joy. Ni umwana w'umukobwa uhaye ibyishimo bya papa we. Papa we ni ibyishimo byanjye, cyangwa se ni nk'uko kundi tumwita uwase. Ushaka kumwita Ava bisobanura ubuzima, life, cyangwa se Eve na Ava birajyana. Ushaka kumwita Amelia bisobanura imirimo y'Imana, work of the Lord. Ushaka kumwita Abriel bisobanura Imana niyo mbaraga zanjye. Ushaka kumwita Annabelle, mbibutse ko mugende mureba uko byanditse aho kuri screen zanyu, uko iryo zina nagiye mvuga byandikwa. Nshaka kuba ndi kurisoma wowe utabizi, nimba hari igihe usanzwe usoma neza sava, ngende kubisoma uko mbireba nyine mu buryo bwanjye. Ushaka kumwita Annabelle bisobanura graceful beauty, ubwiza bw'ubutangaje cyangwa se ubwiza mvajuru. Annabelle. Ushaka kumwita Adeline ni umuntu uri noble, w'inyangamugayo, noble nyine w'umwizerwa kwa nyangamugayo. Ushaka kumwita Abiana, God is my father, Imana niyo data. Ushaka kumwita Arabella pana Annabelle. Arabella bisobanura igicaniro cyiza, beautiful altar, cyangwa kuri altar murahumva noneho nziza, igicaniro cyiza. Ushaka kumwita Aubrey bisobanura umuyobozi w'inyangamugayo, noble ruler. Ushaka kumwita Abilene bisobanura ahantu hatoshye, nyine ni nk'ibyatsi, ni nk'ahantu hatoshye, ni nka jaride nziza. Ushaka kumwita Abriela bisobanura Imana ni umutabazi wanjye, ni nka Abrielle. Ushaka kumwita Beatrice cyangwa Beatrice, nubwo ari irya kera se cyangwa ushaka kumva ari iryo mu gihe cyashize, ariko Beatrice cyangwa Beatrice bisobanura uzana ibyishimo, bring of joy. Ushaka kumwita Brielle nayo bisobanura Imana niyo mbaraga zanjye. Ushaka kumwita Chloe ni nko kurabya k'uburabyo, blooming. Chloe uburabyo ubu burabije buba buzanye ikintu cyiza. Ushaka kumwita Clara bisobanura ikintu kiri clear, kiri bright, kizira inenge, cyiza. Ushaka kumwita charitable love, urukundo, ukundwa, mukundwa. Ushaka kumwita Cecilia ni umuntu ufite ubwiza bwe karemano. Ushaka kumwita Catherine nacyo ni ikintu kizira inenge, kiri pure, kitanduye. Ushaka kumwita Charlotte bisobanura umuntu wigenga, free man, umuntu wigenga rwose ufite ubwigenge buhagije. Ushaka kumwita Corinne bisobanura umufasha. Ushaka kumwita Christine bisobanura umukristo ukurikiye Kristo, the follower of Christ. Ushaka kumwita Daisy bisobanura imboni yanjye, umuntu ni nk'uvuga ati uyu mwana ni imboni yanjye, imboni niyo ikwereka ibintu byose. Ushaka kumwita Diana bisobanura uwavuye mu ijuru. Ushaka kumwita Destiny ni ukuvuga ngo niwe hazaza hanjye, ni Destiny, mbese uba uvuze ati uyu mwana ni ahazaza hanjye. Ushaka kumwita Daniel bisobanura ngo Imana niyo mucamanza wanjye, ni femine ya Daniel cyangwa Daniel nabyo muzika bivuga Imana niyo mucamanza. Ushaka kumwita Emma bisobanura ikintu cyuzuye, kiri universe, mbese ikintu cyuzuye. Ushaka kumwita Faith, kwizera Imana. Ushaka kumwita Eleanor bisobanura bright shining one, ikintu cyiza gishininga, gifite urumuri nyine gikeye cyiza. Ushaka kumwita Felicite mu gifaransa bisobanura ibyishimo. Ayo nagiye nshyiramo ya kera abafite ubusobanuro bwiza nananiwe gukuramo. Ushaka kumwita Felicite bisobanura ibyishimo. Ushaka kumwita Esther Azmi, nkuko nitwa Esther bisobanura inyenyeri imurikira rubanda.
asango ntabwo nyamamaje ntabwo nyamamaje ariko Esther ni inyenyeri ushaka kumwita France nk'uko tubizi igihugu cy'Ubufaransa bisobanura ubwigenge free, umuntu uri free. Ushaka umuntu abizi ko abana babitwa Marie France. Ushaka kumwita Grace bisobanura ubuntu bw'Imana rwose, favor y'Imana, kuba mbese ubuntu butangaje bw'Imana. Ushaka kumwita Gabriel nawe bisobanura Imana niyo mbaraga zanjye. Ushaka kumwita Gemma bisobanura umuntu ufite agaciro gahambaye, kuko biva kuri gem ni ibuye ry'agaciro, iri buye ry'agaciro iryo ari ryo ryose baryita gem, ni ukuvuga ngo precious stone, uvuga ngo uwo muntu ni uw'agaciro cyane. Ushaka kumwita Gloria bisobanura glory, guhimbaza, gushima Imana. Ushaka kumwita Hana bisobanura ubuntu butangaje, favor, ubuntu bw'Imana. Ushaka kumwita Hope ni icyongereza kizwi, kwizera Imana, trust in God. Ushaka kumwita Grace rigarutsemo kabiri, Grace nabisobanuye ubuntu bw'Imana. Ushaka kumwita Genoveva cyangwa Genevieve, iri zina narikunze, risobanura umugore, woman of the race, umugore wo mu marushanwa, umugore w'amasiganwa, udacika intege, uhora ari imbere mu marushanwa, Genoveva. Ushaka kumwita Holly ni umuntu waturutse mu ijuru, wumva Holly ni ikintu cyera watanzwe n'ijuru. Ushaka kumwita Hadasa bisobanura umugeni, bride. Ushaka kumwita Isabelle bisobanura ukundwa n'Imana se, cyangwa Imana ni isezerano, God is my oath, ni isezerano n'Imana. Ushaka kumwita Ivy bisobanura ubushuti, urukundo, ubunyangamugayo. Ushaka kumwita Irene bisobanura amahoro, umuntu ufite amahoro, cyangwa Irene mu gifaransa, umuntu utanga amahoro, ufite amahoro, bisobanura amahoro. Joy ni umuntu wishimye. Jessica ni umuntu ureba kure, forward, mbese umuntu ureba kure, ureba hazaza. Juliet bisobanura umusore, umuntu ufite imbaraga z'ubusore, ukiri umusore, mbese ni nko kumwita gasore. Ushaka kumwita Joanna bisobanura Imana ni nyabuntu butangaje. Ushaka kumwita Jocelyn ni ibyishimo, joyeuse, happy. Ushaka kumwita Catherine cyangwa Catherine nanarivuze sana, pure, clear, ariko murabona ko byanditse bitandukanye. Ushaka kumwita Kira bisobanura umuyobozi, cyangwa se umwami, cyangwa se umutware, Kira. Ushaka kumwita Christian ni umukristo, nuko ari mu rurimi rundi bakoresheje. Ushaka kumwita Karina bisobanura na ikintu kiri pure, kizira inenge, cyangwa se umuntu ukunzwe. Ushaka kumwita Lily bisobanura innocence, umuntu uri innocent, mbese ubundi ni nko kuvuga ni uzira inenge se, umuziranenge, cyangwa se inyangamugayo. Ushaka kumwita Lucia bisobanura urumuri rwiza. Ushaka kumwita Lydia bisobanura beautiful one, umwiza. Ushaka kumwita Olivia bisobanura, riva ku izina ry'igiti cya olive, kino dukuti ivamo amavuta, ni ikimenyetso cy'amahoro. Olivia ni ubuzana amahoro. Ushaka kumwita Ophelia risobanura umufasha. Ushaka kumwita Olive ni kimwe na Olivia, ni ikimenyetso cy'amahoro. Ushaka kumwita Octavia ni umwana wa munani, umukobwa wa munani, nk'uko bavuga ba nyiraminani. Ushaka kuba umubyaye ari uwa munani ukamwita Octavia. Ushaka kumwita Phoebe cyangwa Phoebe bisobanura bright or pure, ikintu cyiza kiri bright cyane kizira inenge. Ushaka kumwita Penelope bisobanura umugore wo mwizerwa, ni mwizerwa, ni faithful, mwizerwa. Ushaka kumwita Patricia bisobanura inyangamugayo, cyangwa se umuntu wavutse nyine mu gisekuru cy'abantu b'inyangamugayo. Ushaka kumwita Petra biva kuri Peter cyangwa Petero, bisobanura urutare. Ushaka kumwita Paulina bisobanura umuntu uri hambo, usabana n'abandi bose. Ushaka kumwita Queen bitandukanye nuko murebe uko Queen nayivuze yandikwa gutya, isobanura umunyabwenge, cyangwa se umujyanama. Ushaka kumwita Queen bivuga ngo ni nka Queen ariko ukaba wakabyinira ukakwita Queen, ni umuntu ufite royal, ufite
ni nk'umwizerwa cyangwa se utahemuka. Royalty hari amagambo tubura uko tuyavuga mu kinyarwanda. Ushaka kumwita Recho. Recho bisobanura innocent lamb, ni ukuvuga ngo intama izira inenge, mbese ni nka muziranenge. Ushaka kumwita Rebeka. Rebeka bisobanura guhuza, umuhuza, to bind, ni ukuvuga ngo Rebeka ni nka umuhuza. Ushaka kumwita Rose. Rose bisobanura purity se cyangwa urukundo. Murabizi ko amaroze bakunda kuyakoresha berekana urukundo, bisobanura urukundo ruzira uburyarya. Ushaka kumwita Ruth. Ruth bisobanura inshuti yakadasohoka, inshuti nyanshuti, compassionate friend, ya nshuti ikuhora iruhande. Ushaka kumwita Regina. Regina nabyo biva mu Kilatini ariko bisobanura queen, umwamikazi. Ushaka kumwita Rosemary. Rosemary ni ikimenyetso cy'ubuziranenge. Ushaka kumwita Rhiannon. Rhiannon bisobanura umwamikazi w'ijuru. Ushaka kumwita Renata. Renata bisobanura kongera kuvuka, nko kongera kuvuka. Ushaka kumwita Sophia. Sophia bisobanura ubwenge, buhanga. Ushaka kumwita Sarah. Sarah bisobanura princess. Princess ni umukobwa w'umwami, ubwo nyine sinzi ikinyarwanda ni igikomangomakazi se, simbizi, mutubwire muri comment. Ushaka kumwita Stella. Stella bisobanura nayo inyenyeri. Ushaka kumwita Seraphine. Seraphine bisobanura umuntu ufite imbaraga, mbese uri wa muntu ushaka kuvuga uti uyu muntu afite imbaraga kandi nziza. Ushaka kumwita Taylor. Taylor bisobanura uwongera gusana mu bijyanye n'umutayeri, umuntu ufata ikintu akagiha ikindi gishaka kuba gifite ikibazo akagihinduramo ikintu cyiza, akaguha muri bya bindi wowe bigize akaguhamo icyiza. Ushobora kumwita Teresa. Teresa bisobanura umusaruzi. Ushobora kumwita Tabitha. Tabitha bisobanura ubwiza butangaje. Ushaka kumwita Trinity. Trinity ni biva kuri Trinity, Holy Trinity, ni ubutatu butagatifu. Ushaka kumwita Teresa. Teresa nabyo ni umusaruzi. Hari Terese na Teresa bitewe nuko ushaka kubimwita, ni umusaruzi. Ushaka kumwita Unity. Unity ni ubumwe, ni nk'umuhuza n'ubundi. Ushaka kumwita Vanessa. Bisobanura Vanessa ni riva mu Kigiriki bisobanura akanyugunyugu. Inyugunyugu murabizi ko ari keza. Ushaka kumwita Veronica. Veronica ni umuntu uzana intsinzi. Ushaka kumwita Victoria. Nawe ni umuntu uzana ni intsinzi, ni umurwanyi utsinda. Ushaka kumwita Valerie. Valerie bisobanura umuntu uri strong, uri health, mbese umuntu umunyembaraga kandi ufite ubuzima bwiza. Ushaka kumwita Violet cyangwa Violet, sinzi nimba ariko bavuga mu Cyongereza. Ni umuntu w'inyangamugayo, mbese ufite n'ubwenge mvajuru, spiritual wisdom. Ushaka kumwita Verity. Bivuga ukuri, verite nyine mu Gifaransa, ukuri. Ushaka kumwita Vivian. Bisobanura kubaho, umuntu ufite ubuzima, uri alive, umuntu uriho. Ushaka kumwita Willow. Willow bisobanura ubuntu butangaje, ubuntu bw'Imana, umunyabuntu cyangwa se ufite ubuntu bw'Imana. Ushaka kumwita Wendy. Wendy bisobanura uhiriwe, blessed. Ushaka kumwita Winona. Winona narishyizemo kuko risobanura umukobwa wa mbere mu muryango. Ushobora kuba ari wa mbere ubonetse muri uwo muryango wanyu, mukamwita Winona, first born daughter. Ushaka kumwita Ren. Ren bisobanura ibyishimo, ni igisiga cyitwa gutyo Ren, cyerekana ibyishimo na creativity no guhanga udushya. Ushaka kumwita Xaviera, ntabwo wasoma Xaviera, ni Xaviera bisobanura urumuri, bright cyangwa se ikintu cyiza, sinzi ukuntu bright nayivuga ariko ikintu kiri bright kigaragara cyane. Ushaka kumwita Xena. Xena bisobanura umushyitsi, nimba rero mwari mutegereje nk'umushyitsi mu muryango wanyu. Ushaka kumwita Xenia. Xenia bisobanura kwakira, umuntu uha abandi, ukunda gutanga, umuntu uhorana ikaze, umunyabwuzu. Ushaka kumwita Xiomara.
bisobanura umuntu uhora mbese mu ntambara niwe musitari, ni famous in war. Ni ukuvuga ngo ni mu ntambara arazwi bitewe n'iki, ni nk'indwanyi kwa, ushaka kumwita Cassandra. Cassandra ni mu defender of the people, ni urengera abandi, urengera cyangwa se uvuganira abandi. Ushaka kumwita Yasmin. Yasmin bisobanura biva ku rurabo rwa Jasmine, ubwo urumva ni ururabo. Ushaka kumwita Yvonne. Yasmin ushaka no kumwita Jasmine, ni bimwe. Yvonne bisobanura umurashi. Ushaka kumwita Yesenia. Yesenia nabwo ni ururabyo rwitwa gutyo, Yesenia. Ushaka kumwita Yolanda. Yolanda bisobanura ururabyo rwa violet, ururabyo ruri violet, ni ururabyo rwa Yolanda. Ushaka kumwita Zara cyangwa Zaha. Zaha bisobanura umwami, igikomangoma cyangwa se ururabyo, princess. Ushaka kumwita Zoe. Zoe bisobanura ubuzima se cyangwa umuntu ufite ubuzima. Ushaka kumwita Zinia. Zinia nabyo ni ururabo rwerekana iyo umuntu arufite ngo babyerekana ko atekereza za nshuti akumbuye yabuze adaheruka. Ngo rwerekana ukuri kubatekereza nubwo utakibabona hafi ariko uba uri kubatekereza. Ushaka kumwita Zaida. Zaida bisobanura abundance, hahuzuye, mbese ni nk'uko wamwita umuntu uzana ubukire kuri wowe. Ushaka kumwita Dorcas. Dorcas mu Kigiriki bisobanura ngo gazelle. Gazelle uvuga ngo biba byerekana ubwiza, kuko gazelle ni akanyamaswa keza. Uvuga ngo ushaka kwerekana ko umukobwa wawe ari unique kandi ari beautiful. Ushaka kumwita Eunice cyangwa Eunice. Eunice bisobanura good victory mu Kigiriki, ni intsinzi nziza, intsinzi itaje mu buriganya. Ni izina rero washaka kwita umwana wawe rwose umwifuriza kuzagera ku ntsinzi kandi nziza. Ushaka kumwita Hozana cyangwa Hoziyana, twaribonye risobanura umucunguzi. Hozana, umucunguzi. Ushaka kumwita Ketura. Ketura bisobanura ikintu kiri fragrant, muhumuza, ni muhumuro cyangwa mumuro, ikintu gihumura. Ushaka kumwita Jael. Jael cyangwa Yael bisobanura ihene ngo yo mu misozi, ariko impamvu irino zina narizanye mwibuke Jael ni umugore wishe abanyakanani ari kumwe n'umugabe ngo w'Abisirayeli witwaga Sisera, bari mbese mu ntambara ari bahuje, n'umugore w'intwari. Ushaka kumwita Jemima. Jemima bisobanura inuma, dove, inuma nziza, kandi murabizi ko inuma ari ikimenyetso cy'amahoro. Jemima rero yari n'umwe mu bakobwa ba Yobu, umwe mu bakobwa ba Yakobo. Ushaka kumwita Roda. Roda bisobanura ni mu Kigiriki ariko bivuga iroza. Iroza ni ururabo rw'urukundo, ni ururabo rwerekana urukundo. Roda nawe rero yari ari muri Bibiliya, aboneka igihe yari ari ni wa muja wagiye kwakira Petero igihe yari avuye muri gereza. Ushaka kumwita Sarai. Sara twabonye ko Sarai bisobanura my princess, mbese princess muraryumva, ni umwana w'umwami, no my princess, wowe uvuze ko ari princess wawe. Mwakoze rero kudukurikira. Nimba hari izina wakunze, ni byiza uzaryita umwana wawe uzi nicyo risobanuye, kandi nimba ushaka ko tukomeza kukubwira andi mazina tubwire muri komenti, turabikora. Kandi wakoze kudukurikira. Ciao ciao.